We are going to learn about geomets. Geomets. What? Geomets. Okay. Very good. Umukunzi wawe witwa Jean Claude Kwizera, nibyo, ni umukunzi wawe? Ya, ntago muzi. Ntago umuzi? Umuntu witwa Jean Claude Kwizera ntago umuzi? Mise mwibuka. None se ko yambwiye ko mumaze amezi 3 mukundana, nibyo? Yego. Ariko Shanta, wibagirwa gute umukunzi wawe? Kubera mbafite ari batatu bitaba. Nuko nta wundi muntu mbonye hano ngo nkwereke. Ariko ntabwo wagenda ntabwo wagenda gutya. Va hano ngo utware shava kuri ayo magare ashaje. Wiki? Ni nye munyonzi ugenda ugira kasike muri iki kigali kirambara umutwe wawe. Nenje kudepara perezida w'abanyonzi. Ejo nanjye utangiye kunsongora mwirukane muri koperative. Ngusongora gute? None Njye ntabwo nari kunyura iyi nzira, bari bambwiye ko igare ripfuye hano, nenje kurebera. Kandi Ahubwo se bimeze bite? Kandi pasiteri yabimbwiye. Akubwira ibiki? Pasiteri yabimbwiye kuri kudusongora. Ntukishe nka pasiteri nk'urwagwa wowe. Ambaye nk'urwagwa ukanywa basite kanywe nzobya kanywe inkari. Kanywe amabyi kanywe yororo wa mbesiriwe. Ntukaze umvuza y'induru. Iki ni igisambo burundu. Niko perezida nabikubwira. Ubu se gutwara abagenzi babiri biremewe? Twaragutoye. None se ntabwo mfite kasike? Biremewe gutwara abagenzi babiri. Uyu mukobwa Umugenzi ni uwanjye. Ni uwo Yesu waramubyaye. Waramubyaye wowe. Wowe waramubyaye. Amagambo. Kagabanywa iminsi kavuna umuheto. Mwese muceceke. Reji, aba bagenzi nubatwara leta mwirukana muri koperative. Umusizi umumva. Wakabanyije amagambo wa mbesiriwe. Kagabanywa iminsi. Ubundi se bo barashaka kuvuga perezida wakubwira twumvikana ko banyishyura rya bigende. Ugende usige ijire yacu, ntabwo turi bwongere kugaruka. Ndumva muri kuduteje igihe, bareke tugende. Ntabwo bashaka kuva wagenze gahoro ibintu kabanza. Barabishaka kwirukana muri koperative. Ese baravuga gute? Wese wambaye kasike uravuga ujyayo. Inzererezi ariko irukana. Njye nanjye utangiye kunsongora. Inzererezi ni nyoko shagi ugabanya amagambo. Niyo yanyuma sha. Ugende bazamo isanduku n'umusaraba byose ubikoresha hakiri kare. Niba isanduku ushaka kunyica. Ushaka gusiga unyica. Wapfuye se no kwica kabiri. Ndakwireje. Wabona wishe abagenzi. Ushaka kunyica gicucu. Disipurine ni Dutwaye iyi. mukagabanya amakimbirane aho ngaho. Yego rata. Amakimbirane ni iki? Mututware reka Ntabwo twishyure. kasike wowe wagabanyije amagambo. Ako se wowe wadutwaye cyangwa Twishyure reka tukava? kuri mubazi nta nubwo wenda. Nta mugenzi utanyeneye, abagenzi bose baranyeneye. Abagenzi, uratwara abagenzi babiri uratendeka we hano. Ntabwo nambaye kasike uyu. Uratendeka. Ntabwo nambaye kasike wagabanyije amagambo. Naho ubundi urateta, ubundi ni njyewe wabyaye, nta muntu muri ino karitsiye ufite umwana nk'uyu nguyu. Nanakomeje kurondogora cyane cyaka kinamereye nabi. Genda hariya ruguru ku kabutike unzanire igikamba cya 2. Ngo itabi rya 2 yose, ariko papa wajya ureka gusesagura, ubu utarinze kuvuga gutyo itabi rimara inyota. Wumfasha ahubwo si itabi rimara inyota gusa ko rivura n'atake, byakunzanira igikamba ninyweresha. Ngo njye kukuzanira ibikamba, umva papa, igireyo cyangwa se nibikunanira uzabyara undi mwana uzajya upfa. Hako teta, wagiye wumvira ababyeyi bawe ukiri muto ko ari byo biranga umwana mwiza. Ninshake mba umwana mubi icyo cy'Imana ntabwo yakimpora, ubundi si ukugutwika ibihaha gusa. Ibyo se wabibwiwe n'iki ko bitwika ibihaha? Wigeze ubona umwotsi ucumba? Iyo uri kubitumura umwotsi uri gucumba wagira ngo ni shampo. Nako shampo ma uba ubona utari kwitwika ibihaha. Icyakoza kumiro ni intoryi z'inkoko koko. Ibyo byishya ry'ibihaha wabikuye he? Ariko papa nawe ntukijijishe, iyo urebye ibyo wabona bitarahiye, nako ntabwo ari ugushya da, ahubwo byaratse. Ariko nawe ujya unyica, ubu se ubwiwe n'iki ko byatse? Ese izo nzanwa zawe zatonzemo umurayi wagira ngo ni igikoni cy'abanyeshuri, si byatewe n'imyotsi? Hako njyewe ujya unsetsa. Ubu urabona iki cyanwa cyanjye gishishe gutya kotsi ko mwisigara ariko kazanamo umurayi. Ubundi kariya bakita kotsi k'abatabazi. Yihuta kotsi k'abatawaza, kuko nicyo gituma ubwanwa bwawe butukura wagira ngo ni ubwatsi bw'agasozi cyangwa se intusu zanyariwe n'inkuba. Ariko wacyana we ko unsuzugura nk'aho atari njye wakubyaye. Ese papa, ubundi iyo wirebye wibona mu bandi bagabo? Arewe nabo umugabo se ari bwambone mu nguti. Ikindi kandi mfite umugore n'umwana. Ariko muzi kwisimbukuruza, uwo mugore n'umwana si uwa Mariya. Ndaharana nabo mu nzu. None se ushatse kuvuga ko uri imbwa ubacungiye umutekano kugira ngo izindi nyamaswa zitabarya? None se teta, ubu ngubu ubonye ndi imbwa? Oya papa, ntabwo uri imbwa.